Imana ibyo igomba kutugirira ni amahoro, ntabwo ari ibibi. Ariko ndakwinginze kugira ngo usenge, ariko usengane umutima ukiranutse. Ukurikiye abizera Yesu Muyumbu, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti. Imana yacu nishimwe. Mu by'ukuri uyu ni umwanya tuzajya dusangira namwe ho ijambo ry'Imana. Kuri iyi channel niho tuzajya dusangirira ijambo ry'Imana. Nanjye ndetse twongeye kubakumbuza Korari Amahoro. Ubu iri kurepeta, iri kongera kubategurira izindi ndirimbo nziza nk'uko mukunda. Imana mukomeze muyikunde, Imana ibahe umugisha, mujye muyitera inkunga. Murakoze cyane. Ndagira ngo rero tuganire ijambo ry'Imana dusanga muri Yeremiya, ibice ni 29. Turasoma duhereye ku murongo waho wa 11. Harambwiye aya magambo ngo: "Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona. Hanyuma niko Uwiteka avuga, kandi muzanyambaza, muzagenda munsenga, nanjye nzabumvira. Muzashaka mumbone nimunshakana umutima wanyu wose, niko Uwiteka avuga." Twakire neza ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri iri ni ijambo ry'Imana nifuje ko tuganiraho muri uyu munsi. Iravuga ngo: "Erega nzi ibyo nibwira kubagirira, ni ibyiza, ntabwo ari ibibi." Iyo ni Imana yavuze ayo magambo. Iravuga ngo izi ibyo yibwira kutugirira. Imana ishimwe. Kandi ni ibyiza, ntabwo ari ibibi. Ariko hari abo igomba kubigirira, ni ba bandi bayishakana umutima, haleluya, wabo wose, bakayishakana ubwenge bwabo, bakayishakana imirimo myiza yo gukiranuka. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndinginze rero wowe ukurikiye iri jambo ry'Imana kugira ngo ushakane Imana umutima wawe wose, kandi uyishakane umutima wo gukiranuka. Imana ishimwe. Niko kuvuga rero ngo izi ibyo izatugirira, kandi mu nzira tuzanyuramo zose tuyishaka tuzayibona, kuko iri kumwe natwe. Imana ishimwe. Ndakwinginze kugira ngo ushakane Uwiteka umutima wawe ariko ukiranutse. Hari abantu benshi batagikenera kubwirizwa ijambo ryo gukiranuka, ariko ndakwinginze, gukiranuka nirwo rufunguzo rw'ibintu byose. Imana ihabwa icyubahiro. Aha ku murongo waho wa 11 aho twatangiriye, aratubwiye ngo: "Erega nzi ibyo mwibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi." Imana ihabwa icyubahiro. Imana ibyo igomba kutugirira ni amahoro, ntabwo ari ibibi. Ariko ndakwinginze kugira ngo usenge, ariko usengane umutima ukiranutse. Wasenga wiyirije, sengana umutima ukiranutse. Wasenga ikigoroba, sengana umutima ukiranutse. Wasenga ugiye kuryama, sengana umutima ukiranutse. Waba ugiye muri korari, ririmbana umutima ukiranutse. Waba uri umushumba, shumba ariko ufite umutima ukiranutse. Labimo letela sika niko nakwingingira, kuko nusengana umutima ukiranutse, iby'Imana yibwira kutugirira, haleluya, ni ibyiza, ntabwo ari ibibi. Ariko ibyo ndakwinginze kugira ngo uhe Uwiteka umutima wawe wose, kandi uwumuhe ukiranutse. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Iri jambo ry'uyu munsi ni ijambo nifuzaga ko. Usengana Uwiteka umutima ukiranutse. Izina ry'Imana rishimwe. Murakoze cyane. Bene data mukurikiye iri jambo ry'Imana, nabingingaga kugira ngo nabinjizaga mu mwanya wo gusenga Imana, ariko dusengana Imana umutima ukiranutse, kuko nukora ibyaha ngo ugiye gusenga, ugakora ibyaha ngo ugiye kuririmba, ugakora ibyaha ngo ugiye gushumba, Imana ntabwo yishimira imitima imeze gutyo. Icyo yishimira ni umutima umenetse, umutima umenetse wo gukora ibyo gukiranuka. Ndakwinginze kugira ngo ukore ibyo gukiranuka, nibwo Uwiteka Imana izakubona nk'umwana wayo yishimira. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndabashimiye gukurikira iri jambo ry'Imana. Mukomeze mubane natwe, kandi icyo twizera neza ni uko Umwami Imana wacu iri mu ruhande rwacu. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka dusengane Imana, ubundi tuzajya dukomeza tuganire ku ijambo ry'Imana. Imana ibagirire neza. Mu izina rya Yesu, turagushimiye ko Mana uri hamwe natwe. Turagushimiye ko iri jambo twumvishe uduha, Mwami, imbaraga zo gusengana umutima ukiranutse. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ndakwinginze kugira ngo ugenderere buri muntu wese wumvishe iri jambo. Mana Data wa twese, umuhe umutima umenetse wo kugira ngo, Mwami, agusengane umwete, ariko afite umutima ukiranutse, none n'iteka ryose. Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Shalom.